ikaze inshuti mukurikiye Bwiza TV na bwiza.com muri benshi aho merereye hose. Uyu ni umwanya tugiye kwinjira mu kiganiro hirya no hino. Iburyo bwanjye hari mugenzi wanjye Denis Nsengiyumva ngo haye ikaze mu kiganiro hirya no hino muri aka kanya. Mu buryo bw'utubuzi buryo umwete turavuga kuzihe ngingo Denis? Ntabwo dutinda cyane. Hari imirenge 6 David yashyizwe muri guma mu rugo, imirenge turere dutandukanye mu majyepfo, cyane mu majyepfo. Yego. Ubundi kandi turajya hehe? Turajya no ku cyo CP Kabera yavuze ku mugeni warajwe muri stade. Yego, hari cyo avuga kuri ntago ari umugeni umwe n'abageni benshi. Turabirebaho nabyo turebe ese CP Kabera bivuzeho iki. Yego, David abizi ko uyu munsi kandi dutangira icyunamo, no kwibuka ku inshuro ya kangahe? Inshuro 27. Yego. Twibuka jenoside yakorewe abatutsi. Turarebera hamwe muri makeya ibikorwa byaranze itangiriro rya jenoside yakorewe abatutsi kuri itariki nyine ya 7 Mata. Turajya no hakurya y'u Rwanda kandi turebe ibyo Perezida wa Tanzania yavuze mu ijambo rye aho yagarutse kuri COVID-19. David Banza none abategetsi ba Tanzania bagiye gutangira kwifatanya n'isi mu kurwanya kino cyorezo. Ubundi nicyo abantu bakomeje kujyaho impaka. Byari biri mu byifuzo bya benshi, bavuga bati uyu muperezida se araza akora izihe mpinduka? Ese araza mu mujyo umwe n'uwo yasimbuye kwigendera Magufuli? Biragenda gute? Rero nkatekereza ko muri ya jambo rya Madamu Suluhu Samia Hassan yavuze, icyo abantu bibanzeho cyane gisa nk'icyagaragaye mu binyamakuru byinshi bya mpuzamahanga bya Tanzania, ni umucyo yatanze ku bijyanye n'imitekerereze na mindset afite ku bijyanye na COVID-19. Turabirebera muri iki kiganiro. Ndumva twaza kurana no ku bindi n'ibindi. Hari no kuba hari inkuru zirimo kuvugwa muri Kongo, tugira umwanya turabivuga, aho abakongomani bakomeje kwibaza ese bimeze gute kuba igihugu kitafite government igihe gishize kingana gutya. Ntabwo leta ya Kongo yari yumvikana ku bagize inama y'abaministre. Rero abakongomani benshi bakinubira, bakaba binuba. Nabonye ikinyamakuru Belgique niba atari point cyanditse kivuga ko ngo mu mifuka mu bubiko bwa Trésor National ya Kongo ngo hasanga harimo ubusa. Kuko urumva hari bitagenda. Burya kugira guverinoma ni kimwe no kugira inzego zikora ni ikindi, ariko kubigira byombi ni akarusho. Bivuze ngo nubwo muri ya bihugu hatabariho guverinoma ubu ngubu ntayo bafite, babuze ukuntu bayumvikana, ibyo bita consensus, ariko ibimo kuhatakarira ni byinshi. Nta minisitiri w'imari, ubuhinzi, iki bintu nk'ibyo ngibyo turabirebaho. Kandi ngo n'abanyakenya bashobora kuba bandikiye IMF, International Monetary Fund, cyangwa se FMI, bavuga bati turabiyamye rwose, ikintu cy'amafaranga mukomeza guha leta yitwaje covid mu gihagarike. Ntabwo dushaka imyenda izatubera umusaraba no ku bana bacu, ibintu nk'ibyo ngibyo. Aho David numvise bavuga, hari amakuru ejo numvise bavuga ko Ubushinwa hari ibihugu bifitiye imyenda. Ibyo bihugu rero ngo byemeje guha Ubushinwa imwe mu mitungo kamere yabyo. Iyo nkuru urayifite se cyangwa nibivuga? Sinayumvise kuri radio ariko sindayishaka neza, gusa turaza kubireba nabyo, twanabireba mu buryo ibihugu birimo za Angola, zaki buri Angola tuvuga ngo ni igihugu gikize kabuhariwe muri Afurika, nacyo cyemeye. Ahubwo hari n'igihe kizagera umwe akabati mutwara ino ntara, ukazasanga neza da Ubushinwa bwigaruriye Afurika mu buryo cyangwa buriya. So rero abanyakenya ngo bavuze bati turabizi rwose kureza impamvu za COVID-19 leta imaze gufata imyenda ingana gutya na gutya. None tunumva byarushaho kuba byiza, ntidushaka iyo myenda yanyu muyijyane. Abanyakenya bafite petition, ejo nahoze mbona barenga iba ari 1,100 bamaze gushyiraho umukono, bavuga bati ayo madeni yanyu muyajyane. Ya madeni se abana bacu bazaryora, amadeni agahirya kangana gutya, ariko bakaninubira bati nubwo muyohereza tubona tatugeraho neza. Niba hari ukuntu abaturage bajya bumva nka leta yafata amafaranga ikagenda baha ku note, simbizi atakiri note nka kuntu bijya bigenda tubona abaperezida bamwe nk'aba Museveni batanga amafaranga bakuye mu mufuka. Ntabwo byakunda ubundi byo, ariko turaza kubireba. Rero reka duhere ku nkuru rero ya mbere twinjira mu kiganiro. Denis, wahera kuri ya jenoside? Ndumva turahera ku bijyanye na jenoside yakorewe abatutsi. Byaba byiza. Uyu munsi ngo byagenze gute? Uyu munsi nyine ku itariki ya 7 Mata nibwo umugambi wa jenoside watangiye. Jenoside yakorewe abatutsi nibwo watangiye gushyirwa mu bikorwa. Yego. Ubwo bwicanyi nyuma y'ihanuka ry'indege ya Habyarimana mu masaha rwose y'ijoro ngo hari ahantu hari hatangiye ubwicanyi n'itariki 7 zitaruzura neza. Nicyo kintu nyine abantu bakunze kuvugaho, yuko urabona iyi ngingo y'ihanurwa ry'indege yari itwaye ba Perezida Juvenal Habyarimana na Perezida Ntaryamira w'u Burundi,
na crew y'abapilote n'abandi bari bari kumwe. Hariho mu myaka yatambutse ariko ukunze kubona ko ngubu bitagikunze kugaruka cyane iyo turufu isa nkaho yatsinzwe yo kuvuga ngo ihanurwa ry'indege ya Habyarimana ngo ryabaye detente cyangwa se ngo imbarutso ngo ya jenoside. Ariko izo mpaka zikavuga ngo guhuza iraswa ry'indege ya Habyarimana na jenoside as such ni ibintu byagorana kubyumva gutyo kubera ko urabizi ko niyo tuvuga jenoside dushobora no guhera amateka ya za 59 kuzamura ukaza umunsi ku wundi ukareba abantu bagiye bishwa mu bice bya Kibirira, ukareba bagiye bishwa Bugesera mu kintu kimeze nka ese cyangwa se kugerageza jenoside n'ahandi hose no mu gihe cy'ibyitso mu 1990. So ukaba wavuga uti rero ibi ngibi kubihuza biragoye kuko ntabwo nyine jenoside yaba ntabwo indege yabirashwe muri amasambiri n'igice indege yaraswaga ngo uhite usobanura ukuntu mu masaha atarenza ngahe abantu bahise bapfa mu buryo bw'igihiriri iki cyangwa kiriya. Bisobanuye aha rero izo mpaka zimarwa n'iki? Zimarwa nuko nkuko bivugwa muri abanyamateka n'abahanga mu bijyanye na jenoside ko jenoside ni ikintu gitegurwa, si ikintu watwerera event imwe ngo uvuge ngo mumbabarire ngo ngitwerereye indege gusa. Kuko niyi ndege abantu bajya babitekerezaho mu buryo niyi ndege itaraswa ino jenoside yari gushyirwa mu bikorwa n'abayiteguye kuko hari kubura ikintu bari buhereho bayishyira mu bikorwa, ikintu bari buhereho impamvu inganururu kuko none bari baratoje interahamwe nyinshi ntabwo ariko bajya batubwira umubare w'interahamwe zaturwa ukuntu zanganaga buriya ntabwo byoroshye ariko ibyo byose bari benshi kuko muri buri gihugu nta hantu zitari ziri nta community arifite. Ariko umuntu yanavuga ngo ariko Deni niba urukiri muto simbizi hariho abantu umuntu yakwita nk'interahamwe ziri aho ngaho gusa zo gushakisha, hakaba n'izindi zambaraga ibikwembe ku mabisi zigenda zinaganitse ku mabisi ubona ko zifite imyitozo hejuru ya gikomando. Nari muto ariko nabibonye. Wagiye ubona amamitingi bagenda binaganitse. Ugira amahirwe ko warayibonye nibura ushobora kuvuga ikintu ukavuga uti narakibonye wenda akavuga ati se byagendaga gute kuko Denis ubwiye nk'umwana ukiri muto uti interahamwe nka 200 zajyaga kuri bisi bwawe nataka ngo na buto cyane zikenaganika ari nka 200 cyavuga ati se ngo nubwo twakora umwitozo wo ukijya ihagaze ibyo byakunda ariko nyine byarakundaga. Icyo navugaga hangane iki rero nuko abantu bateguye jenoside bakanishyira mu bikorwa iriya leta Juvenal Habyarimana na MND ntabwo wavuga ngo batoje interahamwe bazigisha imbunda bagira gute bategereje ngo indege gusa. Bari bafite babagosora bafite za plan A, plan B, plan C. Wenda na Z nta wamenya kuvuga ngo tunabiburiye ku mbarutsi twabishyira muri iyi ngiyi, tunabiburiye hano twabigira gutya. Iki ndege rero ni kimwe ariko na jenoside ni ikindi. Giye mbona mu mitekerereze yanjye no muri analize zanjye nkora nuko guhuza indege na jenoside biragoye kuba wakwita indege imbarutso n'ubundi bari kwishakira mu buryo cyangwa buriya jenoside n'ubundi nkabona ko yagombaga kubaho Denis. Na cyane ko urabizi David hari amarisiteri yaragiye ategurwa y'abantu kandi ayo marisite yakozwe mbere y'indege nta n'igitekerezo cy'uko indege izahanuka. Umuntu yashobora kwibaza ikintu cyatumaga hari amarisite akorwa y'abantu runaka akabanza agashyirwa ku ruhande akabikwa kuko David nawe yagendewe mu kubica abantu babaga bagomba kwicwa babaga bazwi. Ni nk'ibyo wavugaga ngo indege ikimara guhanurwa wenda iyo chronology ntabwo tuyibona neza. Irari CNRG yabikozeho ubushakashatsi buvuga ko mu ijoro ryo ku itariki ya 6 ijoro rimwe ryonyine rishyira ku ya 7 muri iryo joro ryo ku itariki ya 6 nyuma y'ihanurwa ry'indege ya Habyarimana nibwo interahamwe n'abasirikare b'umutwe warindaga perezida Habyarimana batangiye gushyiraho amabariyeri mu duce twinshi tw'umujyi wa Kigali ndetse no kwica abatutsi. Ariko nanone mu by'umuntu yatekereza urumva umuntu yagatekereza se kubundi indege iyo ari yo yose burya nubwo wenda itabitwaye Habyarimana nubwo yabitwaye n'undi wese uzi ko impanuka y'indege ni ikintu gikomeye bundi mu mateka kuko hari ibihugu bitaraviva ubwo buryo bwo kuvuga ngo bwabaye impanuka n'ubwo ya gisivile cyangwa ya gisirikare. Ubundi se indege yaraswa iri n'umukuru w'igihugu ubundi uwo mukwabo wo ntushyirwaho no kubusanzwe nubwo byaba ari mu gihugu kitarimo intureka za jenoside Denis. Ibintu byo tujye tubirebaho turebe ngo nubwo abantu bishwenda mu gijoro n'urugero icyo nicyo kibazo umuntu yareba kuba izo barriere zaragiye abantu bakanishwa. Naho ntekereza ko indege itwaye umukuru w'igihugu nubwo yaba ari muri Amerika kwa Biden nubwo yaba ari kwa Ramaphosa muri South Africa ntabwo indege itwaye umukuru w'igihugu yabaho ngo hareke kujyaho kafi ibyo ntabwo bishoboka. Icyo cyonyine rero wenda ntabwo twagitindaho n'ubundi gushyiraho ingamba z'umutekano nk'abasirikare bari bajejwe igihugu koko cyari igisirikare cy'igihugu n'umutekano wacyo kuri barriere tukuru ntabwo twabitindaho ahubwo ikibazo ni ko bibaye barriere gute
abandi batakaje ubuzima gute mu ijoro rimwe. Icyo nicyo tureba mu bintu nk'ibi ngibi. Bivuze ngo rero nk'uko bivugaga jenoside nyine nta nubwo ari impaka turimo kujyaho, yarateguwe. Icyo twarebaga gusa no kuvuga ngo apana kwitwazaga indege ngo imbarutso ngo iki n'iki byose, kuko ntekereza ko naho izo mpanuka zindi zagiye ziba mu mpande z'isi, ntabwo Habyarimana yari yapfiriye mu ndege gusa wenda irashwe cyangwa itanarashwe, ntabwo ariko abanyagihugu bahise bakurikizwa n'imihoro n'amasasu n'iki byose. Erega nuko wenda umuntu abivuga, bamwe bakavuga ati umuntu yabashize nk'isoni. Perezida wa Repubulika uwo ari we wese ni umuntu ufite uburyo afite akomeye nyine mu gihugu, ni perezida wa Repubulika, sibyo? Ariko nanone yaba perezida wa Repubulika yabandi ni umuntu, ni umwe mu banyagihugu nawe bagize icyo gihugu. Nkurunziza Burundi yarapfuye, ko batabyutse abantu bapfa. Ejo bundi Magufuli yapfuye muri Tanzania, urumva azize indwara, ko bitageze gutya na gutya. Samara Machel yarapfuye muri Mozambique, sibyo? Ibihugu byapfusha abaperezida niwe uwo yapfiriye no mu ndege, ko abantu batabyutse ngo bice abandi muri Mozambique. So icyo rero wenda tukivugaho muri aka kanya tunagisimbuka, ariko tuvuga ngo mu kuvuga jenoside no kuyibuka, ikintu cyo gushakisha impamvu ya jenoside n'ubwo yaba inganururo ntabwo kiriho rwose, ntabwo kigomba kumvikana. Nta mpamvu jenoside ibaho, nta nimwe, kuko ntabwo perezida umwe avuze ngo apfe ngakurikirwe n'imbaga y'abanyagihugu. Ntaho biri, ntaho byanditswe, nta n'uwabitwemeza, ntibishoboka. David, rero ubwo ngubwo iki ni icyumweru abanyarwanda bagiye kumara bibuka ababo bishwe muri icyo gihe. Birumvikana kandi ni igihe usanga no mu buryo bwa Loni nyine bagira uwo mwanya wo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi, ndetse umuntu akaravuga ngo ni iminsi bizamara 100 abantu bibuka, n'uwanakongeraho yuko jenoside ubundi twavuga ngo ikwiye kwibukwa umunsi ku wundi bitewe na circonstance. Ujye ubona yuko no muri ariya mezi akurikiraho, wenda tutavuze ngo kugera mu kwa 7 habaho naho ubona ukabashobora kwibuka bitewe n'igihe jenoside yabereye, bakandi bakavuga bati wenda tugiye gukora kuvugurura urwibutso kugira gutya na gutya. Jenoside iri mu mateka y'ubuzima bwa buri munsi, Denis. Yego nibyo. Kuri iyi tariki ya 7 David, ku ikubitiro hari abantu bishwe bazwi cyane, harimo Minisitiri w'Intebe Uwiringiyimana Agatha. Ese burya Minisitiri Agatha Uwiringiyimana yishwe kuri iyi tariki? Ku itariki ya 7 rwose, rugikubita. N'aba basirikare 12 bamurindaga, birumvikana. Yego, abandi bantu bishwe icyo gihe harimo wari perezida w'urukiko rushinzwe kurinda itegeko nshinga bita Kavaruganda Joseph. Kavaruganda Joseph. Abaminisitiri barimo Frederic Nzamurambaho wari perezida w'ishyaka PSD. Nitubona uburyo wari ugikomeza, nitubona uburyo wenda nka Bwiza TV twabonye umwanya twazashaka uriya muhungu wa Kavaruganda Joseph uri no muri Rwanda Baro, niba ntibeshye baburanira abandi, nawe aracyari mu bintu by'ubucamanza, twazabaganiriza. Uvuzemo Frederic Nzamurambaho. Frederic harimo n'uwo bita Maître Félicien Ngango, nawe wari vice perezida wa PSD. Ngango abantu b'abakombozi bo mu mujyi wa Butare baramuzi cyane. Niba ntibeshye uyu Ngango n'umwe mu bantu bahitingaga muri politike. Ugiye kureba uyu Ngango ukareba ise wa Olivier Nduhungirehe bitaga Nduhungirehe Chrysostome nibuka neza, ukareba nyine abo Bagatabazi, ukareba ba Muzehe Nkusi, uyu wari wakomeje no kuba n'umuyobozi nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi, Barandwar, nubwo bari muri PL. Ibintu nk'ibyo uza kureba ugasanga aba bantu benshi icyo gihe barakoze akazi katoroshye, Denis. Nkunda kubivuga wenda nuko mbaye nkutandukira gatoya, uvuga ngo uri kubona nk'ubu ngubu tujya tubona politike za Uganda ukuntu bimeze, ukabona intureka Kampala kugira gute, ibintu nk'ibyo ngibyo bigaragambya za Abidjan nayo hose. Abakiri bato banza cyo kintu batajya bakigarukaho, cause bene ari amashusho y'abanyapolitike bashyushye, birashyushye, nk'uko tubona Bobo Wine, nk'uko tubona Bakiza Bese, ibyo byose muri za 92 mu Rwanda byari bimeze kuriya. Bivuze ngo abantu, bivuze ngo gutandukira, mvuze nuko nabamgiye nko kuyindi ngingo yindi. Bivuze ngo nk'abantu bajya bavuga bati se mu Rwanda aho buriya abanyarwanda ko batazamuka nk'abariya batagira gute, hari n'ababishakiramo kwenda ari byo turufu n'ihame rya demokarasi, ibintu nk'ibyo. Ariko gihe nigeze kubwira umuntu twakoranaga ikiganiro nti biri wavuga ko abanyarwanda babitambutsemo kera muri za 90, ibyo abantu bari mu uyu munsi babitambutsemo. Rero izi nkomarume za politike ndetse na opposition tuba tunavuga muri aka kanya Bakavaruganda, abo bose tuvuga ba Maître Félicien Ngango, abitwa Bagatabazi bo banapfuye mbere y'iyi tariki, bari abantu ubona ko bari barahagurutse kabisa. Umuntu atavuga yuko nyine wavuga ku bihe nk'ibi ngibi ngo nabo wenda umuntu abarenze ingohe. Barishwe rero ni benshi cyane. Barishwe
David rero iki cyumweru cyose nyine tuzakimara tugaruka ku nkuru nk'izi ngizi zifitanye isano oya dushobora no kuzazigaruka mu minsi 90 yose. Nabonye CNLG yarasohoye igitabo kibivuga neza kiri software iri icyo gitabo n'igitabo gifatika kiri hadubanza gihari. Tuzagenda tubigarukaho ku munsi Denis, ku buryo wenda umuntu yavuga ngo Bwiza TV na Bwiza.com tuzabiva muzingo, ndetse iyi nkuru turimo kuvuga wanayisanga kuri Bwiza.com. Ku muntu ukurikiye Bwiza TV yanayisangaho akayisoma mu buryo bufatika, kuko amateka ya jenoside n'amateka yacu umuntu ntekereza ko dukwiye kujya tuyagarukaho kenshi gashoboka, ate no mu gihe cyo kwibuka gusa, no mu buzima busanzwe. Yego. Ubwo rero nkuru ndumva twayivaho tukajya no mu zindi. Twayivaho tukajya mu zindi. CP Kabera rero ati abantu rwose ni mureke amarangamutima, niba umuntu yararajwe muri stade nyine byarabaye mureke kubigira birebire. Ariko nibyo umuntu ni umusirikare rwose. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda rero ni umuntu yisegura akavuga ati mureke amarangamutima. Ese ubundi ko amarangamutima aba umuntu yaraye muri stade nta wenda kumusubizamo, urumva amfite nko gushyira agapira hasi ukavuga ati byarabaye, urumva ariko namwe mureke kuduha urwamenyo. Abantu baravuze babyita kudramatiza. Oya wenda we niko abyita, ariko ntabwo ugiye mvuze ngo ndaye muri stade ndeba ifoto anarimo nyine where is the dramatization. Niyo reality de shows ibihari nyine, ariko akavuga ati rero mureke kubigira birebire. Ariko se ubaye nk'usoma iyo nkuru haraho se nibura hari akantu ka apologize wenda akabavuga ati namwe byababaho wenda muri mukazi. Reka twumve yari ari kuri televiziyo y'u Rwanda ku munsi w'ejo kuwa kabiri. Abantu yavuze ko abantu bareka guterwa amarangamutima n'igihano uyu mugeni yahawe, kuko ngo mu gutanga ibihano ku batubahirije amabwiriza yo kwirinda iki cyorezo nta kurobanura kugomba kubaho. Abajijwe rero niba kuraza umugeni wambaye agatimba kuri stade byaba nta kibazo kirimo bijyanishijwe n'umuco nyarwanda, ati by'umuco ntabwo muri polisi tubigenderaho se, ati ahubwo ngira ngo haba habaye ikibazo bayimwambuye, ariko mu gihe ayambaye kandi ari umunsi w'ubukwe bwe umuntu bamufatiye mu bukwe yambaye agatimba, polisi ntiyakamwambuye. None se ikibazo cyabaye ni ikihe? Njye ntekereza ko byaba bibi polisi mwambuye agatimba. Mbega ku bwa CP Kabera bakavuga ati ubundi ako gatimba yarakajyanye muri stade, ntago twavuze ngo kuramo agatimba ngo ugira gute. Ariko ibyo ngibyo mu kubivuga gutyo wibuke yuko n'ubundi nta n'ugenda ngo bamukuremo inkweto cyangwa ishati yari yambaye. Wenda yavuga ati abandi turabambura ariko twaramuretse. Naho kuba n'ubundi n'abandi bagiye muri stade bakomeza kwambara uko bambaye, nawe akaba yaragiye akambara ibyo yari yambaye by'abageni, n'ubundi ntabwo yendaga kubimwambura, kuko n'ubundi ntawe ujya muri stade ngo bamukuremo inkweto none ukavuga ati we twarazimurekeye. Urumva nta gishya kirimo, ntabwo twahata. Ariko uko biri kose iyo nkuru urumva ko no kuba yaragiye kwisobanura rega nabyo ni byiza, nabyo ni nk'agaciro aba yarahaye ibyo abantu bavuze. Kandi koko nk'uko bivuga nanjye niko mbyumva, niba ikintu kibayeho cyaba drame cyaba nibwo yaba skandale kwiganiraho ni icyambere, ariko icya kabiri nanone nta mpamvu yo kubikomeza, kuko abageni bose bakoze ubukwe ejo bundi ntago ariko polisi yabatwaye hehe muri stade. Twibuke neza kuko bwabaye mu Rwanda ntago buri abukwe bune cyangwa bungahe bwavuzwe gusa, habaye ubukwe bwinshi butandukanye, ariko bumwe bubamo ikibazo cya COVID-19 nk'ibyo ngibyo. Noneho kina managingwa uburyo abantu batavuzeho rumwe, nabo navuga ngo sinabwiza, urumva. Ibyo rero ntago abantu bakwiye kubitindaho ngo dutwarire umwanya muremure. Twizere ko hari isomo polisi yakuyemo, ariko tunibuka ko hari isomo abategura ubukwe nabo bakuyemo kameme. Na CP Kabera yavuze ati no kugira ngo n'abandi bose babirebereho, babitinye, babiveho, babireke. Byaba skandale, urumva byaba skandale tubonye nko muri weekend itaha. Ubu noneho tuba turi mu kintu cyo kwibuka, no mu bindi byumweru bizaza byaba skandale bisubiwemo. Ariko burya Denis, ikintu cyose kibaye ku nshuro ya mbere kimakinga news, ariko kikamakinga bad news ariko kisubiwemo. Ntekereza ko rero wenda hari isomo ntashidikanya polisi yasigaranye kuri ibi bintu by'uko ibungabunga ingamba za COVID ku bijyanye n'abantu bakoze ubukwe. Cyangwa abahanga banavuga yuko ejo nahoze mbibona kuri Twitter mu makomantere y'abantu abapsikologe bavuga ngo kiriya kintu abantu baretse kugikomeza ngo bagifate kuri yakimeze, bakanareba ko biri muri doléance psychologique, biri muri envie, biri mu byifuzo, kuko hari ikintu abantu batarimo kugarukaho. Denis, nahoze mbibona ejo bundi ku byemezo ko ntuze kuri iriya gahunda leta ikunda kumenyesha abantu y'ingamba za COVID, ikintu cy'uko ubukwe bwemewe ariko reception zitemewe kirimo ako kantu karimo entre parenthèse. Bishatse kuvuga ngo kuba polisi yafata abantu bari muri reception itemewe, it doesn't make news ubwabyo. Ariko abo bahanga bavuga iki rero muri psychology? Baravuga ngo leta yakwiye kureba ko ishobora kuba ari nk'ubusabe
nka manifestation y'ikibazo gihari. Nakoze ubukwe narongoye nagize gute, ese sintwikurura, ese ubwo bukwe ntabwo ndi bugire gute, ese ndasezera abageni gutyo. Kuko ubukwe ntabwo ari ikintu kibaho gusa niba wemeye ubukwe amfete mu ijambo rimwe. Bakavuga bati niba government yemera ubukwe niyemere n'imihango n'imisango ijyanye n'ubukwe ariko bihabwe umurongo. Kuko kuvuga ngo umuntu yarongoye ngo arabyemereye gukora ubukwe ariko ukagenda munsi ugashyiramo umurongo w'igikara ukanabigira noire cyane ngo apande reception, ntabwo wari ubukwe nanone. Kuko iki impamvu ari cyiza gigomba gusobanuka no kugira ngo ingamba leta ishyiraho zo kurwanya covid zitazamo ikintu kimeze nk'agahimano, ahubwo zifatwa nk'ingamba zo nyine zifite ibyo zigamije nk'uko n'ubundi kiba gihari. Ariko cyangwa niba ubukwe butemewe bururere bwose birangire bategereze igihe inzira zizaba ziri nyabagendwa. Kandi ikindi determine nacyo kizwi. Abantu bavuga bati dusubitse ubukwe tuzabusubukura igihe iki n'iki, aho kuvuga ngo narongoye ngo sinzakora reception, sinzakira abantu, sinzatwikurura kuri hoteli, sinzagira gute, uza amafaranga abantu baba bikira ubukwe. Ubundi ubukwe ni umunsi uhuruza imbaga y'abantu uko bangana kose. Ariko ubundi Denis, reka wenda ahangaha tutaza no kuhatinda ariko tuhavuga muri ubu buryo bukurikira. Bakubwiye ngo abantu ota maybe ni 20 persons bazataha ubukwe, abo we ukareba episode zigize ubukwe, ukaza ukareba abasohora umugeni, ukareba wenda nk'umuntu ufite wenda nk'aba anti batatu utwana tungahe n'iki byose n'urugero. Denis uraza usange n'abantu n'ubundi nubwo bavuga umubare w'abantu 30 mu bukwe n'urugero. Nabwo biba bigoye rwose. Ese David ubundi niyo baba 100 cyangwa 200 ariko hakajyamo ya metero imwe hagati y'umuntu n'undi, icyo byaba bitwara ntacyo byatwara n'ubundi. None se kandi abantu bavugaga nyine bitse ko tujaka kubiga ngo tubitinde muri iki kiganiro. Ubundi muri bisi yo buryo urebye metero ibiri hagati y'umuntu muri bisi nta niyo ukareba mu isoko, ukajya mu isoko rya Nyarugenge ukareba ukuntu abacuruzi bacuruza, ukagenda ukajya hehese muri crowd zitandukanye, ushobora gusanga n'ubundi iki kintu wenda cyo kuregeza ibyemezo cyagombye kubaho kugira ngo n'iyi mitego n'ibi biraro polisi igenda isimbuka bigende bizamo imiyagata. Ubundi abantu twebwe twari dukwiye kumenya ibyo dusabwa cyane cyane utwo dupfukamunwa tukaba turi hafi, abantu tugakaraba kenshi, tugashyiramo ya ntera. Ibyo bintu tubyubahirije n'ibindi byose ndumva byakoro. Ariko dusoza kuri iyi ngingo hari n'ikindi kintu nko mu burere mboneragihugu dukunze kugaruka ku kiganiro cyacu dufite n'iki cya hirya no hino tutabura kwinjizamo iyo component. Biranakwiye yuko abantu babaho mu buryo buri humbleness. Denis, intwari ikomeye cyane ku isi, inshuti zindi zose no guca bugufi, kwiyoroshya ku buryo ari polisi ikwiye kwiyoroshya, ari n'abantu bo mu ngamba bafite event zitandukanye bakwiye kwiyoroshya. Kuko ndibwira ko gupima ingufu n'inzego z'umutekano nabwo nta kiza byageza ku bantu. Nabyo biragoye. Ubuse hari umuntu waza hirahira ngo ndebe noneho ko nanjye bamfata, bagufata bakakujyana nyine cyane. Ibyo ntago twabitindaho. Gusa speaker bera turamushimiye kuba nibura ubu ngubu hari ijambo yavuze akavuga ati namwe mwekabiriza ibintu ati byarabaye ati kandi nta kizabihindura ahubwo bibisomo n'ubutaha niba bavuze ko sare ibamo abantu 30 bigende gutyo, niba ari metero bagure metero buhine cyangwa metero izazindi ari na metero z'umushumi, urumva abantu batere no metero, sibyo? Izo ngamba zose zubahirizwe cyane cyane ko mu gihugu nk'iki kigendera ku bijyanye n'ureme ryo kubaha gender n'abategarugori. Abagore n'abadamu byababaje cyane kubona mugenzi wabo yambaye agatimba muri stade cyane. Byababaje ariko David nawe byakubabaza. Uyu mukobwa w'umuhanzi uramuzi Kalisa ndamuzi, yandikiye perezida wa Repubulika aravuga ati igihugu turagikunda, atariko ibi byo rwose batubangamiye. Birababaje. None hari nabo nabonye batangiye gukusanyiriza inkunga bari abageni. Iyo nkunga ariko imeze gute ko nayibonye ku kinyamakuru bwiza.com? Nta mafaranga nyine bagiye gukusanya ngo bazabahe itike ibajyana muri hoteli bamaremo rya joro bapfushije ubusa baraye muri stade. Ariko rero uriya mugeni muri hoteli nziza akabigasekwa nk'akeza, uriya umugeni muri stade kandi barabatandukanije nabonaga umugabo yicaye imbere cyane. David iriya foto yirababaje. Gusa hari nimwe muri hoteli nahoze mbona ku kimwe mu nyamakuru byandikirwa mu Rwanda kuri internet, hoteli bita Onomo Hotel, ntabwo tuyamamaje, ivuga yuko rwose ngo yabatanze uburyo bwo kuvuga ngo aba bantu bazaze banyure mu ijoro rya bukida, no kuharara nibashaka bazongere n'igihe ntacyo byaba bitwaye. Rero nanone ni nk'ibyo speaker biravugaga afite n'ikintu kibayeho intuze dega imikabaho n'aba bageni babyumve neza. Niba bagukora kukira bwiza TV na bwiza.com, donc bagerageza uburyo ba rehabilita icyo kintu ku buryo iyi ishobora kuba story imeze gutya ariko ikanabaviramo ubuhamya bwiza n'amakuru meza, then bakabana abastare nubwo batabisabye, byose birashoboka. Tuzagenda tubikurikirana rero igihe ku kindi, ariko nyine bihangane kandi na polisi yihangane kubera ko ari amakuru yagiye yivugwaho
ishobora kuba yarinyeganyeje. Iki kibazo cyarahitinze. Reka tukiri ku bijyanye na bifitanye isano na COVID-19 rero hari imirenge 6 yo mu ntara y'Amajyepfo yashyizwe muri guma mu rugo izamara ibyumweru 3. Ibyumweru 3 bari muri guma mu rugo. Ni mu turere twa Huye, Gisagara ndetse na Nyaruguru. Iki kintu rero leta yakoze ni cyiza, urabona ko bagaruye ya systeme yo kujya barokinga lockdown ahantu ashobora kuba hari ikibazo kurusha ahandi. Kuko ndakubwiza ukuri ku mbuga nkoranyambaga mu minsi itambutse abantu bo mu bice by'amajyepfo bari baratangiye kwishyira muri lockdown mu buryo bw'ibanga. Kukirimira hajya cyane mu majyepfo no kubera iki? Sinzi neza icyo RBC ibivugaho. Ko n'akarere ka Nyanza na Nyaruguru n'ubundi mu minsi ishize abandi bavuye muri guma mu rugo ariko baguma mu rugo. None ndabona Huye nayo Huye ifite umurenge ufite ikibazo. Mu karere ka Huye bavugamo imirenge niba ari ingahe ariko ndetse na Gisagara na Nyaruguru, ariko haraho nabonye nk'imirenge bita ya Ruhashya. Aho ni muri Huye, mu karere ka Huye. Ruhashya na Rwaniro. Ruhashya na Rwaniro ni imirenge wavuga ko iri mu gace kahoze bita nyine komine Ruhashya, yari komine ubwayo, ugashyiramo n'ahantu bita za Rusatira. Hose ndumva ku bantu bazi geography no ko akarere gateye ndumva ari muri ibyo bice. Akarere umurenge wa Ruhashya kandi ukaba ufite n'isoko rikomeye, isoko bita mu Kanyana cyangwa ku Rugogwe. Habaga amatungo magufi cyane bamwe bajya bakoresha mu buryo cyangwa bari nashaka kugarukaho. Rero ngewe nk'ubu ngumba ntekereza nkavuga ngo harimo anje nyinshi. Ushobora kuvuga Ruhashya kuva Rugogwe n'isoko rikomeye cyane rimeze nk'isoko mpuzamahanga. Ushobora kureba kuri yo ntabwo ndi muri RBC dufite umuntu twaza twayimubaza, ariko nk'isoko twarirebaho wareba na Rwaniro ugasanga n'iryo soko umuntu yarirebaho. Sinzi gusa wenda n'icyo Gisagara se ho biraza kugenda gute. Karere ka Gisagara Gisagara ho ndabona ari umurenge wa Gikonko na Kansi ndetse na Mamba, ni imirenge 3. Ubwo Gikonko naho hari isoko rikomeye ahantu bita Gikonko nyine, n'ubundi ni isoko rikomeye kuva na kera rizwi cyane, ni isoko ryari iterambere rikomeye. Handi Gikonko ndahazi nyiri umwana hari umuhante nahagiraga, ni isoko ryari Éclairage Republique mu myaka za 80 na na ahantu hari hakomeye. Kandi nuvuga Igikonko ukavuga na Ruhashya utagira ngo biratandukanye. Burya niba wenda ku bantu bazi ibice bya Butare hariya hari ahantu ugera niba biti mwibandagure, na ahantu hari umuhanda urenze ishyamba ikawa zo muri Izari ya Rubona, aho zari zara muri lab. Bivuze ngo n'ubundi ku muntu uhaze neza uyu murenge wa Ruhashya aho hangaho biti Gikonko Rwaniro na agace kamwe abantu ntibaza kubifata nk'ibintu bitandukanye. Na ahantu hajya kumera kimwe mbega. Gikonko haba ni buhinzi bw'umuceri cyane bukomeye. Ndumva rero twakomeza n'ubundi tukareba se iki kintu cyo kuba utu duce twashyizwe muri guma mu rugo se biraza kuborohera Denis? Bigenda gute? Biraborohera no ese no ubwa mbere baba bagiye muri guma mu rugo no kwitwara. Ese buriya bundi warokinga ino mirenge yo mu cyaro gihe ujya mu mujyi mbona biba byoroshye. Benda bafunga umuhanda bagafunga undi bakagira bate bikagenda neza. Ariko se kurokinga iyi mirenge uje nk'ahangaha muri ngiyi ya Ruhashya ndanahaze ku buryo buhagije. Ariko se polisi bigenza gute? Tuzamenya iyo kata ukuntu bigenza kubuza umuturage kwambuka akagezi n'agashanga abahana n'abahurira kwiriba rimwe n'abagira gute simbizi. Ntabwo njejwe wenda kugenzura ibi bintu, ariko bazabirebeho neza babishyiremo imbaraga kugira ngo iki cyorezo kihave Denis. Kuko urabona ibihe turimo iki cyorezo uko kigera kirushaho gukomera niko wenda abantu bavuga batese wenda bitagenze gutya ntibigende gutya habaho no kwegereza abandi no kugenda banduzanya icyorezo kikaba ikibazo. Iyi ngingo rero twakwihanganisha abantu mu majyepfo urumva, ariko iyo mpamvu turayimenya, impamvu turiya duce twibasiwe cyane ntabwo turabatumenya. Hariyo nigeze kuvuga nkavuga ese Denis ubundi kuba wenda muri ibi bihe hari nk'ibihugu bimwe bitarafata ingamba zihanitse ku bijyanye na COVID, ariko tagira ujya ngo nashaka kwataka igihugu cyangwa kiriya. Ntabwo wenda COVID uburyo bw'imipaka n'imigenderanire y'abaturage, nta kuntu buriya umurobyi wenda wo mu Kirundo ashobora kuwohereza nka COVID wahurira mu mugezi w'Akanyaru wo mu mayaga ikibazo kikaba iki cyangwa kiriya. Nabyo birashoboka, byose byashoboka. Reka rero twihute tunyarutse dore amasaha yatugendanye. Harya ngo perezida mushya wa Tanzania yavuze icyo twavuga kuri perezida mushya wa Tanzania Madamu Suluhu Samia Hassan nuko mu ejo ubwo harimo kurahira abagize guverinoma ndetse n'inzego zitandukanye muri Tanzania yagarutse mu ijambo rye hari aho yavuze ati ubundi ijambo ryakunze kugaruka ejo wenda ku mbuga nkoranyambaga za Tanzania ni amagambo abiri. Hari ijambo ngo yakoresheje mu Giswahili nyine avuga abantu cyangwa bariya uko bazakorana n'abayobozi uko abantu batazahirahira kumubeshya
aravuga ngo ukinizingua tutazinguana. Niko nibyo barimo gukoresha kuri Twitter na WhatsApp. Uraganiriza umuntu w'umutanzania ati we tunataka kunizingua sasa ukinizingua tutazinguana. Ni nko kuvuga ngo mu Kinyarwanda ngo nushaka ku bintu byo kunkwepa undyarya ngo nzakwereka ko nanjye ibyo ngibyo mbizi ibintu nk'ibyo ngibyo. Kandi Samia Hassan mu ijambo yavuze ejo abantu bakunze kugarukaho nda Dr Kikwete Nani Kikwete yabivuzeho wahoze ari perezida ngo ni ijambo yavuze akoresha tekinike itari imenyerewe. Donc yanyuzagamo agajya aseka amwenyura ubundi ngakongera akavuga asa nk'ubaye serious ukuntu uriya mudamu ngo yarabacanze mu ijambo yavuze ejo ku buryo abantu bavuze niba ari abantu kuye kwitondera no kugendera kwigengesera no mudamu ndetse avuga no kugingo ya COVID-19 aravuga ati ijambo yavuze ngo Tanzania sikirwa ngo Tanzania siyo kisiwa yo kuvuga ngo turakarwa ubwacu ku buryo hashobora kubaho icyorezo ku rwego rw'isi twege tugasigara tuvuga ngo ntago bitureba atariko uko byagenda kose dufite abahanga scientifique yashyizeho n'itsinda ribishinzwe komite y'impuguke zagenzura mu buryo bwa kinyamwuga hanyuma zikagira inama leta. Yes urumva rero reka tuvuge nk'abakora prediction yo kuvuga ngo ndibira ko mu nama y'impuguke abatanzania uko byagenda kose batwumve neza n'abumva Ikinyarwanda ntabwo utu lockdown nk'utu tugomba kubura agapfukamunwa ntikabura kuko izi systeme zo kumitigatinga COVID-19 ni ibintu biri universal ni ibintu biri standard mpuzamahanga ndibira ko impuguke za Tanzania nazo kuko Tanzania tarakarwa zitazitandukanya n'ibyo wenda OMS itanga nk'inama nubwo babishobora kubijyamo nka Tanzania wenda uko babigenje bakatari ko abandi bazabigenza ari nabyo twavugaga mu kanya gatambutse iyo leta y'u Rwanda ivuze ngo duhaye lockdown imirenge ntago biba bitandukanye no duhaye lockdown igihugu cyose. Rero modalite yuko abatanzania bazabikora reka twitegereze ariko Samia Hassan yashimishije abantu ababwira ati ukinizingwa tazinguana atariko na COVID-19 ntago ari ikintu twajyaho ngo tuvuge ngo ntabwo gitureba kuko tutarikirwa naka turi ku mugabane utuyisi nk'abandi bihugu kabisa. Kuva rero mu kwa kane mu mwaka ushize 2020 Tanzania ntabwo umubare wa nyuma yatangaje w'abanduye ni 509 kuva icyo gihe yahise bifunga ntabwo yongeye gushyira hanze aya makuru. Ubu rero reka dutegereze wenda ko nayo izajya yapudetinga mu minsi. Oya ishobora no kuvuga iti tugiye gukurikiza ingamba cyangwa ziriya ariko kubijyanye na statistique bakomeza bigira ubwiro ugasanga ati n'uburenga kuko n'ubundi statistique nibiza malaria zijya hanze uko tuzabireba bashobora kuvuga ati iki kintu wenda mu gishyire no mu buryo bwa rusange cyangwa mubikomeze mutyo. Gusa icy'ingenzi buriya mu ijambo rya Perezida wa Repubulika w'igihugu icyo cyose nuko COVID yirikonesheje akavuga ati ngiye no gushyiraho abahanga babishinzwe. Ibyo kandi bikaba bishimishije kuko dusoza kuri iyi ngingo icyo nshaka kwereka ni iki no kuvuga ngo niba COVID yaraturutse Wuhan mu Bushinwa tukabona ibihugu iki cyangwa kiriya gikomeza kuvuga ngo ntabwo twemera COVID n'ubundi ba Tanzania yaba reservoir ya COVID ikagenda ihinduranya amavariant atandukanye COVID ikazaba ikibazo ku isi ku buryo ntekereza ko uretse katabwo nshaka kubyerekezamo Tanzania ikomeje no muri ziriya ngingo ikakomeza kumera kuriya buriya na ICC ishobora kuyigaho yaba ntabwo babitekereza niba COVID ari icyorezo hakagira agace karakavuga kati ntabwo twebwe turi bufate ingamba zinize kandi COVID idashobora kwibeshaho kuba yonyine ifite uburyo igenda izenguruka isi bashobora kuvuga ngo dukomeze gufata kukuzunguza isi mu gihe kimeze gutya tugasohora inkingo abandi batabyumva tukagira gute batabyumva n'urugero mbega nimo gutanga hari igihe byagera mu mategeko mpuzamahanga ya perezida ashobora kuba yashishoje akavuga ati reka tugarukire hanga dufate ingamba ntawamenya ugasanga izatanga ntuze indamunite. Dusoza ikiganiro se Denis ndi nkuru twavugaho reka tunyure gato cyane muri Kenya tureba b'abanyakenya bavuze bati ibi ngibi ntabwo ari byo gishakisha iyo nkuru dukomeza no kuvuga ko abakongomani banyotewe no kubona guverinoma aho bamaze igihe kirekire cyane badafite guverinoma ndetse ibinyamakuru bitandukanye ku mugabane w'Uburayi n'ibyo muri ndimo kuvuga Kenya ndimo kuvuga muri RDC muri RDC bavuga bati igihugu cyacu ibigega birimo ubusa abasoresha bari muri chômage byanashoboka ko abasigaye ku ntebe z'abaministre ko n'abaministre tufite barimo gusahura leta ku buryo bufatika abanyakongomani rero ngo bakeneye guverinoma ku buryo bwihuse ndetse mu bintu nibwira yuko Perezida Tshisekedi agomba gushyiramo imbaraga muri no minsi harimo ikintu cyo kubushyiraho leta kuko igihugu kitafite leta hafi amezi arenze kurangaye ane yatanu kandi uribuka ko akijya no ku butegetsi nabwo icyo kibazo cyaravutse uzi ko hashize igihe igihugu kitaragira guverinoma ndetse muri no minsi ariko haragakoryo kandi nabonye ku mbuga nkoranyambaga za Kongo ba abantu yari yarizeye ko yakuyeho Kabila agakino ka politike batangiye kwisubirira kwa Kabila na guverinoma itarajyaho ku buryo ibyo nigeze kubwira Mekeka yiranga mu biganiro twakoranye mu minsi yatambutse mvuga ngo Kabila ashobora kuba yarakoze imibare akavuga ati Tshisekedi nabakoraho mwabantu ngabatware ntimwange
uriya ni perezida mugende, ariko mugende mufite ibanga ryanjye. Guverinoma rero ino guverinoma yo kuzajyaho ishobora kuzagorana, cyangwa Tshisekedi akibwira ko yagabanyije imbaraga za Kabila n'abantu bagiye ku ruhande rwe, ariko bamara kugeraho bamaze no kurahira bakavuga bati dusubiye kwa Kabila n'ubundi tuzi ko twicaye mu ntebe. Ukasanga Tshisekedi amaze manda y'imyaka 4 arwana na leta no gushyiraho leta no kuyikuraho no gushyiraho inzego no kuzikuraho, bakamuzunguza muri ubu buryo ku buryo mu matora ataha bizamubera ikibazo. Ukazabona nta kintu Amerika yakoze gifatika. Abanyakenya rero batengukiye. Abanyakenya rero banze inguzanyo ya miliyari zisaga 2 z'amadolari Kenya yasabaga ikigega mpuzamahanga cy'imari cyari cyemereye igihugu cya Kenya mu rwego rwo guhangana n'ingaruka za COVID-19. Abanyakenya bakavuga bati oya, iyo nguzanyo mube muyagayitse hakiri kare rwose, ntabwo dukeneye gukomeza gushorwa mu myenda tutazishyura. Ngo baravuze ni petisiyo bakoze ni urwandiko abantu basinya hari benshi kugira ngo ikintu cyemerwe kibe cyajya no mu nteko wenda bakiganiraho, cyangwa niba cyari kigamijwe kujyaho. Izi petisiyo ni ikintu gikunda kugira imbaraga. Uvuze ko tuzabigaruka mu nkuru zacu zitaha, uvuze ko nawa mushinga wo kunyuza iriya peteroli ya Uganda mu gace ka Tanzania, abanyatanzania barakanze barabyanze kuko ngo harano yari kuzanyura muri parike kandi ntabwo byemewe. Ibi ni ibintu biba bitoroshye cyane. Noneho ngo abanyakenya bavuze bati iyo myenda muduha ngo ishingiye ngo kuri COVID-19 abana bacu bazikorera nk'umuzigo, abuzukuru bakazayikorera, ntitubone nayo mafaranga ngatugereho, ubundi iyo myenda itumariye iki? Barakaye rero ku buryo bukomeye. Ese Denis, ubundi wowe ukunda gusoma inkuru n'iki, biba bishoboka se ko abantu bashobora kugenda gutyo aya mafaranga agasubirayo? Birashoboka cyane. Abaturage si bo baba bazishyura izo nguzanyo, kuko barakubwira ko nko kuva ku itariki 20 Mata 2020 kugeza ku ya 21 Werurwe muri uyu mwaka, leta ya Kenya imaze gufata inguzanyo zaturutse mu bigo n'imiryango mpuzamahanga ndetse n'ibihugu bitandukanye yose hamwe ingana na miliyari 4 z'amadolari y'Amerika. None barashaka kongeraho izindi 2 n'ibice 34 zikaba zibaye hafi miliyari hafi 7. Ni akayabo rero, aya mafaranga ari menshi cyane. Ubanza rero amaleta amwe namwe mu mpande y'isi akomeje kunyura muri ubu buryo bwa COVID-19 akigwizaho amafaranga y'imyenda, kandi urabizi ko kwa mugani bizaho umuzigo kuri generation zindi zizaza. Ntekereza ko iki gitekerezo cya Kenya gishobora kuzadukira n'ibindi bihugu bitandukanye. Denis, ntabwo ari ikintu cyoroshye. Ariko se nanone guverinoma yo imisoro yahagaze, abacuruzi bahagaze, yo yakura amafaranga yo gufasha abantu kugira ngo bave muri iki cyorezo no kuzahura ubukungu. Simbizi neza ikibazo bazabireba, bura inzobere mu bukungu nabo zo ziba zibikurikiranira hafi. Niba rero ntibeshye wenda ko turi ku musozo w'iki kiganiro, nuva twagana ku musozo Denis, niba nta kintu bibagiwe kugira ngo dusoze iki kiganiro cya hirya no hino twabagezagaho uyu munsi, dupanga no kubabwira ngo n'ubutaha n'ubundi tuzakomeza kubagezaho ibindi biganiro bitandukanye. Denis, ntacyo twatwibagiwe? Ndumva ari ibyo. Niba nta kindi rero, reka dushimire abakurikiye Bwiza TV na bwiza.com bari mu bice bitandukanye, dukomeza kubabwira ngo iyo bakoze subscribe ndetse bagakana ko kakazogera handi dushyiraho inkuru nyine ugatubona message ko dushyizeho inkuru, ndetse ugasharinga inkuru zacu ukazisangiza abandi watanze ku rubuga, cyangwa se ugakora commentaire ukubwira uti bigende gutya mutumenyere nibi nk'ibi by'imyenda, bakatubwira bati mutumenye n'u Rwanda rufite imyenda ingana gute, Tanzania yafashe ingana gute n'urugero, ese gutyo na gutyo. N'ahandi China ndetse ngo yaba irimo gushaka kwisubiza kwishyurwa ibihugu bimwe bikavuga biti tuzatanga n'ubutaka n'iki cyose twareka ibintu nk'ibyo. Denis, wamfasha tugasoza ikiganiro, ndetse ino case y'ibijyanye n'imyenda Afrika n'ibihugu bya Afrika bifitiye ibihugu bikomeye ku isi n'ibigega mpuzamahanga tukazayigaruka ku buryo bwimbitse. Twavuga ngo ikiganiro hirya no hino nakagaruka. Yari David Eugene Marshall ndetse na mugenzi wanjye Denis Nsengiyumva. Ukomeze kugira ibihe byiza.